cyara ngerejwe. KYC z'abantu bari abana bari munsi y'imyaka 18 nazo nabonye zafunguwe. No kuvuga ko abana bari munsi y'imyaka 18 nabo bagiye gutangira gukora amakawunti. Hari abantu bari barabafungurira amakawunti, ubundi yo CTT ibaha amafaranga buri cyumweru, ubundi babwirayo yuko yungukira hehe. Namubaza gutyo, wumva nta kintu afite cyo kuvuga. Ese nyine wumva kampani yaguha amafaranga akuba yawe ishuri mirengera, ukumva yuko yungukira hehe? Hari akantu bajya babeshyeshya abantu ngo aho bakura amafaranga, iyo baje ikibazo ngo icyo amafaranga bayakura he, babeshyeshya abantu akantu kavuga ngo bara trading, bayakura muri trading. Ibyo ntibazongere kubibabeshya. Online business investment na makampani akora ama website. Umuntu akicara agakora website, yamara gukora website akayifungura, noneho akavuga ati nge mfite target yuko abantu bagiye kujya bashoramo amafaranga abungukira, ariko muri za target ze abafite kugira abafite intego yasagarukiraho, ya wenda ya akavuga ati nibigera nko kuri miliyoni, wenda miliyoni 50 zahita mfunga nigendere. Sibyo, urumva online business investment barashora. Noneho mining zo zikorwa for free, nta n'igice bateganije ko muri uyu mwaka ifaranga ryacu rigomba kuzajya kuzo kugenda kose mu gihe zira conditions zizaba zubahirijwe. Ariko ari kongera ngo batubwiraga ko ngo bari kugira ngo abashinwa bari gukora bari kubaka ahantu kuntu gutya baza gufata ibiraka mu Rwanda byo kubaka imihanda se byo kubaka ibikorwa remezo. Noneho rero ubwo ngo uwo mushinwa amubonana account ya Pay Network, hanyuma ngo ayimubonanye ngahita amubwira ati ibi bintu nawe urabizi, hanyuma ndamubwira ati turabizi natwe mu Rwanda turi kubikora turabikora nta kibazo. Hanyuma ngo umushinwa arangije ngo aramubwira ngo zana iyo kaunti yawe nkuhereze iriya modoka. Hari amakuru muri iyi minsi twahawe n'umuvandimwe wacu witwa Emmanuel uba mu Bushinwa, yatubwiye ko buriya bari abashinwa batangiye kugura imodoka batangiye kugura imodoka bakoresheje Pay bagende kuri kiriya giciro cya GCV. Bakunzi ba shene yacu twigize TV muraho neza, yatwongeye kubasuhuza. Turizera neza ko mumeze neza kandi muri kwitegura umunsi wa Pasika mwiza kuba wemera. Muraho neza ariko. Hano rero ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye, wabibwira? Yego, reka twongere dusuhuze abakunzi ba Twix TV. Hano turi muri kamera za Twix TV, ninjye baramenyereye ariko bamaze kubona kujya mpora nivuga. Muri make murihanganira urusaku rw'amajwi muri kumva bitewe n'aho turi gukorera ikiganiro. Rero muri make muri iyi minsi tugiye dufite amakuru atandukanye agendanye na Pay Network. Muri make rero tugomba no kuganira ku bindi bigiye bitandukanye. Amakuru ni menshi. Muri make hari icyo wasangiza abakunzi bacu badukurikiye hano? Urabona turi hano n'amashusho, twaje kubaganiriza kugira ibyo twagarukaho bimwe na bimwe bitandukanye. Ndizera neza ko rero wagira icyo ubwira abakunzi bacu, abakunzi bawe, abakunzi banjye badukurikiye hano kuri shene yacu Twigisi TV. Njye twaherukanaga kuri Pay Day, kuri iriya anniversaire ya Pay Day nibwo naherukaga hano kuri Twix TV. Turi kubabwira yuko ibintu byifashe neza, hanyuma ni n'amakuru yari ari muri dashboard nayo turi kuyababwiraho ukuntu bimeze. Ubu rero noneho amakuru nayo kuva icyo gihe urumva nyuma yaho hagiye habamo amakuru menshi atandukanye. Yego. Habayeho kuva muri ya web 2 tujya muri web website. Ayo makuru warayamenye? Ayo ngayo nayumvise mu minsi yashize. Twavuye muri web 2 tujya muri web site. Aho icyo gikorwa cyabaye gutyo,
ni intera ndende umushinga wa Pi Network wateye kuko ubu ngubu za application muri ari amakuru batugiraga ko application zikiri hasi ariko ubwo byavuye muri web 2 kujya muri web 3 ecosystem ubwo ni ukuvuga ngo application bigiye kuzazorohera kujyamo ndetse umubare wa wakiyongera ku bwinshi urabona hari amakuru muri iyi minsi twabahaye twahawe n'umuvandimwe wacu witwa Emmanuel uba mu Bushinwa yatubwiye ko buriya bari abashinwa batangiye kugura imodoka batangiye kugura imodoka bakoresheje pay bagende kuri kiriya giciro cya GCV ubwo barabitangiye kugira ngo hari n'aka video uri kubona kari gucaracara muri iyi minsi ako ka video kari kugaragaza aho bagura bakoresheje kadi ira kadi ngira ngo mwarayibona ngira ngo ugenzuye neza urabona ko iriya video ni wayitegereza neza ntabwo ari video y'incurano sinzi ngira koresheje ubuhanga bwanjye naragerageje uko nshoboye ariko nabo nyira video atari ibimba mu Bushinwa ho pay yafashe indi ntera kigero cyo hejuru kuko kugeza ubu ngubu nk'abantu bagerageza kuba bari kuzikura bushura hari umupiyona watusangije amakuru atubwira yuko hari mugenzi we uri mu Bushinwa ambwira ko ari mu ntara imwe mu ntara zigize Ubushinwa aratubwira ati kugeza ubu ngubu abamami pay imwe bari kuyigura ku madorari 300 ariko muri make abo ngabo nabatazi pay icyo ari cyo pay icyo ari cyo bakayisesagura uko biboneye bitewe n'amarangamutima yabo cyangwa bitewe n'ibyo bifuza niba mu Bushinwa bati umuntu atekereje kugura pay kuri ayo mafaranga nibura amadorari 300 kamemo uri kumva na amafaranga atari make ariko ibyo byo bishatse kuvuga iki nubwo ibyo ntibyemewe ibazana bihanirwa abo bazana bihanirwa sibyo wabonye ko ariko uri kumva ubwabyo byo birakwereka ko ayo ngayo ari amafaranga mbega muri make pay iza bifite agaciro gahambaye gatubutse bitewe mbega ukurikije icyo giciro cyo kotsa bamwe na bamwe ngaho mu Bushinwa baba bagerageje muri ubu buryo bwo kotsa nyine no bujura ari kongira ngo batubwiraga ko ngo bari kugira ngo abashinwa bari gukora bari kubaka ahantu kuntu buryo baza gufata ibiraka mu Rwanda byo kubaka imihanda se byo kubaka ibikorwa remezo noneho rero ubwo ngo uwo mushinwa amubonana account ya Pay Network hanyuma ngo ayimubonanye ngahita amubwira ati ibi bintu nawe urabizi hanyuma ndamubwira ati turabizi natwe mu Rwanda turi kubikora turabikora nta kibazo hanyuma ngo umushinwa arangije ngo aramubwira ngo sana iyo kaunti ya umuhereza iriya modoka iparitse hariya ambwira ati mpa iyo kaunti yawe hama nkuheze iriya modoka yanjye iparitse hariya ibyo bitwereka iki rero ibyo bitwereka yuko Pay Network ni ubukungu buhambaye dufite abazungu urumva baba bari kugenda bashaka kuba babutwambura iyo babukubonanye babumva na so bazijyanira kuko bo bazi iki baza agaciro ka Pay ari nawe handi twahera tubwira abantu ngo mukomeze kurangara kuri ubwo butunzi kuko ubwo ni ubutunzi utazongera kubona ukundi hari ababubonye mu gihe cyashize ibwemvuze mu gihe cyashize ni abantu babashije kumenya Bitcoin hari abantu bamenye Bitcoin muri biriya myaka yo urabona hashize imyaka myinshi babashije kuyimayininga barayimayininze ariko abayimayininze ubu ndakubwira ko bari mu nyungu muri icyo gihe hari abatarayimayininze kandi bari babifitiye ubushobozi abo ngabo nabo ubu ngubu ndizera neza ko bari kwicuza hari ikiganiro twanyujijeho ejo bundi tugaruka kuri iryo gereranya uko Bitcoin yavutse uko Ethereum yavutse nuko Pay ubu ngubu biri kuvuka uko abantu batabyemeraga uko abantu batabihaga agaciro ariko ubu ngubu ndizera neza ko ku muntu uz'amateka ya Bitcoin akamenya amateka ya Ethereum ukamenya igiciro zatangiriyeho ubu ngubu ndizera neza ko noneho urebye ibikorwa bya Pay imishinga Pay iri kubaka nta numwe
nta numwe ukwiriye kuba yakeresa payi network. Uko payi network ni ifaranga rimaze kubaka ubukombe ku isi hirya no hino uhereye ku mishinga payi ifite, ku mishinga payi imaze kubaka ya muri ecosystem yayo. Uko nta yindi cryptocurrency, nta yindi cryptocurrency yigeze yubaka imishinga ingana kuriya. Kuko nduga ngo imishinga ingana kuriya. Kuko nukuvuga ngo nuze Pi network imaze kubaka imishinga myinshi kandi ihamba. Ngira ngo urazi neza ko hariho n'abantu benshi cyangwa se ibihugu aba baturutse mu bihugu bitandukanye aba pioneers ndetse n'abandi ba developers bagenda bahatana hariya muri Ankatoni kuva mbere kugeza ubu. Yego. Ibyo nabyo urabizi. Rero ubwabyo biriya ni ibikorwa, bira ni ibikorwa ubwabyo bigomba kuzamura agaciro ka payi bikayigeza ku gaciro banyu umushinga bifuza bakeneye. Kuko kugira ngo ifaranga rigire agaciro nuko urugero nka cryptocurrency nuko igomba kuba ifite abanyamuryango benshi. Reka ndavuge nk'abanyamuryango sibyo. Nuko igomba kuba ifite abanyamuryango benshi. Uko igira abanyamuryango benshi bayimayininga, bayikoresha, bayishyigikiye, ni nako iryo faranga rirushaho kugira agaciro. Ubu tuvugana nakubwiza ukuri ko nta yindi cryptocurrency, nta yindi cryptocurrency yigeze igira abanyamuryango benshi benshi nk'abo payi ifite ubu ngubu kamemu itarajya no ku isoko. Ndetse nizamaze kujya ku isoko ntabwo nakubwiza ukuri ko zitarusha umubare, sibyo, umubare umubare Pi network, sibyo. Pi network rero ni faranga rimwe, ni faranga ry'icyerekezo, ni faranga rizakoreshwa n'isi yose. Ibyo twarabivuze kuva mbere kuva kera. Ibyo twarabivuze ngo tuba tugira ngo n'abashya nibura barushaho kubyumva, babe mu mushinga bumva bahagazemo neza. Ngira ngo urabizi ko kugira ngo ifaranga rizajye ku isoko batubwiye ko hari conditions zigomba kubanza kubahirizwa. Izo conditions nizubahirizwa, nizuzuzwa, harimo n'igikorwa kimwe kigendanye no gushyigikira GCV, ni ukuvuga ngo uzajya ku isoko. Mu by'ukuri bateganije ko muri uyu mwaka ifaranga rya kwisoko kugenda kose mugeze zira conditions zizaba zubahirizwa. Ariko cryptocurrency turiho tuvuga cryptocurrency twafasha abantu gutandukanya cryptocurrency izi zikorwa tumayinaho tukaza kubaha itandukaniro riri hagati ya cryptocurrency mining na investment business. Ahubwo turagaruka mu kanya. Reka mbwire abantu impamvu nari mvuze ngo birashoboka ko n'umushinga iki gihe open mainnet nishobora kutaba witewe na bya bindi twatubaje. Aho ngo nshatse kuvuga iki? Aho ngo icyo ushatse kuvuga, njyewe nshatse kugaragaza ko nyamara wowe mu pioneer utari gushyigikira ya condition itureba, harimo nk'iyo gushyigikira GCV, kwitabira gukora amakyc, sibyo, gukora abantu amakyc yasinziriye muri telefone zabo. Wowe uri kudindiza umushinga nubwo wica witegereje open mainnet, ari kumenye ngo muri make wowe ugawe ni wowe uri gutinza open mainnet, ni nawe ushobora kuzatinza open mainnet. Niyo mpamvu nakubwiye ngo rero izo conditions zitureba, twe tugomba gushyira mu bikorwa, tugomba kubahiriza, tugomba gushyiramo imbaraga ngo zigerwe. Ni tutabikora byagutangaza ubonye uyu mwaka cyo twari twiteze kidakozwe, sibyo. Icyo nashatse kuvuga mu bintu bitandukanye nko gufasha abantu izo KYC kugira ngo zihute, kuko ari nk'uyibona kamemu yamara kuyibona ikaba yamara igihe kinini muri telefone, yarabuze uyimufasha, yarabuze iki. Urumva rero natwe dufite uruhare cyane no kuvuga ngo mu bintu nashatse kwihutisha open menu. Ubyo nashatse kuvuga nuko nashatse kuvuga ko bishobora iyo open mainnet nkuko tuyiteze ubu ngubu bishobora yenda hashobora kuzamo ako kantu navuze bitewe natwe ubwacu n'uruhare rwacu nk'aba pioneers tutabashije gushyira mu bikorwa ya condition cyose za conditions zitureba, sibyo. Icyo nshatse kuvuga ntagire ababyumva ukundi kundi. Ya muri make rero, muri make ngo hagiye hari byinshi
hari icyo waruvuze kubigendanye no gutandukanya ibigendanye na investment ndetse no gutandukanya mining investment kuyitandukanya na mining kugira ngo aho ngaho abantu babashe gukurwa mu rujijo sibyo sibyo kugira ngo rero aho ngaho abantu bakurwe mu rujijo nuko ibyo ngibyo ari ibintu bibiri bitandukanye nuvuga ngo mining nta kintu bawashoje nuvuga ngo ibigendanye na investment nuko ari ibintu bizakugirira ari uko wagize gute ari uko washoye ariko ibigendanye na mining zose zigenda zikorwa ha mining zwe bitcoin ya mining zwe ethereum ha mining za shiba ama za shiba ha mining za towa ha mining izo zose abazi mining nta amafaranga bashoye sibyo nta amafaranga bashoye mu byukuri agire icyo tubwira kubigendanye na investment nkuko yaramaze kubivugaho atubwire kubigendanye na mining aho ushobora gutandukanira ubwo ijambo ni ryawe no kuvuga ngo mining ni amafaranga ya online abagiye kujya ku isoko noneho abantu bakaya mininga ariko mu kuya mininga ntibigire amafaranga bibasaba gushoramo urumva bo ntabwo amafaranga bakoresha nta handa zasohoka ajya ahubwo yazaza yinjire yego muri mining niko bimeze none online business investment na makampani akora ama website umuntu akicara agakora website yamara gukora website akayifungura noneho akavuga ati nge mfite target yuko abantu bagiye kujya bashoramo amafaranga abungukira ariko muri za target ze abafite kugire abafite intego yasagarukiraho ya wenda akavuga ati nibigera nko kuri miliyoni wenda miliyoni 50 zahita mfunga nigendere sibyo urumva online business investment barashora noneho mining zo zikorwa for free nta n'igiceri cy'5 ugira ibiki ushora yego ni ukuvuga ngo abantu baricara bagakora application mwebwe bagashora amafaranga make noneho bamara gushora amafaranga make muri ya yandi abatangira bakayatangiriraho bakwegeramo n'abandi gusa ibyo rero tuvuga noneho babandi nabo bashoye bakazajya bagenda bahembana muyo abandi bari kuza bashyira muri siko bimeze se urugero hari umushinga wigeze kuba nk'ongo wa investment witwa Berry wavuga ko ngo ufite icyicaro muri Afrika ya South Africa ariko ndizera neza ko uwo mushinga uri mu mishinga yokeje yatwitse abantu asaga neza nk'uyu ngo ni asaga neza nk'uyu nguyu ngo ni TSS abantu bose bahurimo uyu TSS neza nawo ni kuwa ruteye kuko uwo ngo wakoraga muri South Africa waje gutwika abantu wafashaga abarwayi kwa muganga erega siriya company iyo gutyo ifunze ihita yongera igakreye indi website igafungura yitwa irindi zina hanyuma mukagenda muziruka inyuma gutyo ubwo muri make ihindura izina ihindura izina n'imikorere igahinduraho gato kuko nta nubwo byantangaza iyi ST iyi TSS ibaye ariyo yari Berry muri South Africa kuko ibyo yakoraga kuko ibyo yakoraga kuko numvaga mbikurikira numvaga ari ibintu bimwe pe rero hariya umuntu ushaka kubyitiranya na paye uwo ngwenda kubwiye ngo hanagura muri wowe aho bihuriye kumvisha tubikomoza wenda turi kuvanga vanga nibitajyanye na paye no kwa muri iyi minsi wabonaga hari impindiri ngo paye iki paye bashaka kuyishyira mu rwego itarimo hari bamwe babitekereza ni mining ikorwa for free nta muntu ihombya nta kintu uba washoyemo ntabwo pay network igereranywa na biriya bindi kuko pay network ntacyo umuntu ashoramo sibyo ntacyo umuntu yashoyemo nta nicyo uzashoramo oya kuko izindi zo barashora pay network ntagi dusahura ubukire ahubwira ngo yo irabuduha yego yo izabuduha ntabwo ibudusahura nta n'uwitegeka ngo banze ushyire mwayo urumva niba haje zo za titi abantu bagashoramo amafaranga hanyuma abanyumushinga bakaza
gufunga urumva basahuye amafaranga y'igihugu barayajyaye ariko pari network iyo ndetse n'abanyamuryango bayo bo bazinjiza amafaranga hehe mu gihugu kuko no kuvuga ngo pari network igikorwa ni mining ubucukuzi ku buryo bw'ikoranabuhanga kuko nkuko urugero nk'abantu basobanukiye ibintu by'ikoranabuhanga nkuko bitcoin yacukuwe nkuko ethereum yacukuwe ni nako bitcoin nani nako pay network sorry nayo iri gucukurwa sibyo mu gihe iri ya mishinga yindi yambura abantu nka zira za st za tss ni na za beri na za beri n'utundi n'utundi ama website yo kwambura abantu yo gucucura abantu inama natanga aho ngaho yego twatanga inama inama natanga aho ngaho nuko imishinga yose irayo kuyikoranabuhanga igusaba ngo ushyiramo amafaranga tukungukire nagira inama umuntu utarasobanukirwa ibintu by'ikoranabuhanga ngo bimucengere uko bikora uko biteye ko yakirinda kuzongera kugira amafaranga ashora muri bene iyo mishinga ntibivuze ko atari mu ababyungukiramo ushoyemo mbere direct wo nguwo rungwa ayakuramo ariko naye abagenzi bari koshoshya abantu kugira ngo abantu bajemo ari benshi kandi bikarangira bimusunikiye kurushaho kuzana benshi bagenzi be kugira ngo kuko ari n'amabonasi baba batanga twakongera no kwibutsa abantu ko uko uzana abantu muri zira business za zambura ni nako wishakira abanzi benshi kuko niwe umuntu yimuzanyemo uyimuzanyemo ikayimwambura 300,000 azakurakarira azagire ngo nawe warumufitemo uruhare kandi nawe utazi iyo bizaguteranya n'inshuti iza guteranya n'inshuti kubera ko ibyo wamweretse birimo inyungu ntazabonye wagombye kureba kure cyane ngende nabyo najyaga mbabaza bamwe bambwiraga bati CTT irimo atanga amafaranga ibiki ahubwira nti se ubundi iyo CTT ibaha amafaranga buri cyumweru ubundi babwirayo yuko yungukira hehe namubaza gutyo nkumva nta kintu afite cyo kuvuga ese nyine wumva kampani yaguha amafaranga akuba yawe ishuri mirengera ukumva yuko yungukira hehe bajye babeshyeshya abantu ngo aho bakura amafaranga iyo baje ikibazo ngo icyo amafaranga bayakura he babeshyeshya abantu akantu kavuga ngo bara trading bayakura muri trading ibyo ntibazongere kubibabeshya na rimwe bazongere kubibabeshya ibyo bikampani ntibizongere kubabeshya ibintu nk'ibyo kandi ikindi nakubwiza ukuri ikintu cyo kwikoranabuhanga bakubwira ngo shoramo amafaranga zibukira ndabikubwiye ni nyinshi ziza mu buryo butandukanye ni turamamaza uratwamamariza wabona views tukaguhemba ibintu buryo butandukanye bwinshi hanyuma ibyo bikaza bavuga bati noneho kugira ngo ube activation kugira ngo ube umunyamuryango ishyura yangaye no kuvuga ngo ikintu cyose cya online business umuntu akukubwira business ngo shoramo n'igiceri cy'ijana ni ukuba maso kuba maso kuko online nta mafaranga muri isi investment nta mafaranga ushobora gukura no kuvuga ngo rero icyo twabwira abadukurikiye kubigendanye na ziriya company ziri ziba zisaba kuinvestingamo amafaranga gushyiramo amafaranga nuko babyirinda babyirinda kuko mbere na mbere bihomisha igihugu biteranya abantu sibyo bituma abantu batakarizanya icyizere hagati yabo kandi ubundi babizeranaga kubera ko kiriya gikampani bakubwiye ngo ngwino ugishoremo amafaranga wowe umwereka kukizeye kandi koko ufite ubumenyi buke ntabwo bisobanukiwe ejo bakamwambura birangira ejo mubaye abanzi rero kugira ngo bagiye kwaka amafaranga kuri banki akaka hehe akazana miliyoni akaza agahita ashyira muri cya gikampani yose kikaba kirayajyanye urumva icyo gihe umuntu azavuga ati uyu muntu ashobora kuba nawe afatanyije n'abanyi yego rero muri macyo bwina matwagira abantu nukubireka nukubihagarika yego naho umurongo wacu pay network revolution umuntu wabyitiranyaga umuntu wagiraga gute uwo ngowe ntabwo ariko biri hazagire umuntu wongera kubyitiranya pay network yo ikora ni mining nkuko bitcoin yabayeho nkuko ethereum yabayeho nuvuga ngo yenda iwacu mu gihugu cyacu ntabwo bemera ko abantu bahahisha cryptocurrency uretse ko mu bindi bihugu haraho babyemera buri gihugu gifite uko kiba cyarapanze imirongo y'ubukungu bwacyo ntabwo rero aho ngaho nta kidasanzwe w'imayininga payi kwimayininga nta kibazo ariko muri makeyo nta kibazo gakanya navuga ko yaba ifitanye na leta.
Yego. Eh sinzi niba hari ntakiri kintu wakora. Eh ndi ayo ngaye iso nama ndumva se hageshe hanyuma ibindi twakomeza tubabwira ni kuri update nayo uyu munsi yari wicaracara. Ngereje. KYC, KYC za abantu bari abana bari munsi y'imyaka 18 nazo nabonye zafunguwe. No kuvuga ko abana bari munsi y'imyaka 18 nabo bagiye gutangira gukora amakawunti ari abantu bari barabafungurira amakawunti baramayininga none iriya condition yiranga muntu ikabagonga sibyo none ubu ngubu KYC ko nabwo no kuvuga ngo kuzikora no kuvuga ngo ndi kumva hari imbeho hari imbeho nk'iyiburayi kwere mbeho ko numva yabaye nyinshi nabure kuyumva hari ubukonje Ya ntacyo rekanshiremo akagofero k'umupira. Nashimo mwakagofero k'umupira ndikumva imbeho imeze nabi muranyihanganira. Ya. None nuvuga ngo iyo KYC rero iyo KYC ni very update nziza kuko nko ku bantu bari barafungurije account kubana ubwo nuvuga ngo abongo bona igisubizo bagiye kukibona. Yego. Eh muri make muri kigena bonaga na KYC ari menshi. Ibintu rukona ko biri kugenda bijya mu buryo bari kugenda kwa timiri gukora cyane iri gukora cyane urabona ko bagenda batwereka byinshi aba muri dashboard zacu iriya mishinga muri hakatoni ngira ngo muri kubona ko muri update dufite hari abatsinze nabo bagiye go hari abatsinze bagiye no guhabwa ibihembo byabo ndetse niyo mishinga yabo nayo bayongere mu yindi hariya uko mishinga 50 twari dufite rya indi 50 urumva uko mishinga iri kwiyongera sibyo uko mishinga iri kwiyongera niyo mahirwe yacu yo kuba twasatira open initiative vuba kuko mbere batubwiraga ko ngo bafite imishinga 50 ubwo kandi bifuza imishinga ngahe bifuza imishinga ijana ubu rikumva ko rero byose biri kugenda neza ya rero indi update dufite nuko mu Bushinwa abashinwa bagiye kuzaduha ibicuruzwa mu gihe kiri imbere banyuze mu mushinga wa EPIMO yego banyuze mu mushinga wa EPIMO ayo na makuru yasa rwose yababwirewe nta kibazo abashinwa bagiye kutangira kuzana ibicuruzwa hanyuma kuko ibicuruzwa zaba bizanye imbere ya open mainnet bantu kuvuga update zihari cyangwa uko bari kubiteganya bari guteganya ko uzajya wishyura 50 kuri pazapayi none indi 50 ikaba ari fiti ibyo ni ibisanzwe kuvana mbere ibyo ni ibisanzwe kuvana mbere n'uri mushinga wabiteganije uriya mushinga wabiteganije gahari kwisiranye kwishyura 50% ari fiat money hanyuma indi 50% ukishyura muri pay ya uri kumva rero ubundi mbere bari batubwiye ko izo gahunda uriya mushinga wa EPIMO Yerwa ngo itangazo bakirisohora ku ikubitiro na ise ndibona ambere bavuga ko bagiye gutangira gutanga ibicuruzwa mu rwego rwo gushyigikira GCV uhereye ku itariki ya 12 z'ukwa kabiri kugeza kuri 12 z'ukwa gatatu mu gihe cy'ukwezi kumwe yuko igikorwa bazagikora mu gihe cy'ukwezi kumwe ariko nubwo batabikoze hagenda abaho challenges kuko ibintu babisaba amafaranga menshi ibicuruzwa byinshi ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko uri kubona ko ubu ngubu noneho uko bagiye kubikora bifite imbaraga nyinshi urabona bashyizeho gutora abayobozi batandukanye ngo barabibona gutora abayobozi batandukanye muri Afrika hirya no hino ku isi bazahagararira uwo mushinga sibyo uri kumva rero nabyo ni izindi mbaraga uriya mushinga wakoresheje washyizemo kugira ngo hirya no hino nanone twabura nanone kwishima nkatwe abanyarwanda yuko umunyarwanda mugenze wacu ari uhagarariye uyu mushinga wa EPIMO bivuze ngo tuzajya tubona amakuru yihuse kandi makuru ya Doris Yini aturuka mu afite se isoko mu Bushinwa ugasanga abashinwa bo bafite amakuru menshi kurusha abandi yego ubona ko banakora cyane rwose buri ngo hari ukuna bibira ku makuru ari ukuna bibira ku ikuru cyangwa se ubwabyo bo nk'umuntu w'iwabo akagira icyo yababwira ku rutatu twebwe sibyo hari nabaziranye buriya nawe agira gutya bo bakaganira igihe bari kwica akanyota gutyo cyose hari ibindi bintu bahuriyemo akababwira akagira icyo ababwira bitandukanye natwe rero kuba dufite uhagarariye EPIMO w'umunyarwanda navuga ngo dushobora kuzajya tumenya byinshi
kurushaho kandi nabyo ubwabyo bishyaduha icyizere kururiya umushinga icyizere gihagije cyo kwizera neza ko EPIMO izakora neza kandi buri wese akabyishimira ubwo noneho ndizera neza ko ikiganiro tugisoreza hano amakuru twabahaye ndabona ikiganiro kikugenda kibakirekeye kandi nabonye bakunda ibiganiro biringaniye kugira ngo babone uko babyumva bitabarambiye kwa gisubikira ahangaha noneho tukazakomeza ubutaha dukomeza mu yandi yakurikiye rero murakoze cyane kandi turabashimiye ujye wumva ikiganiro ukirangize kandi wibuka gukora subscribe kuri channel yacu twigisi TV ukore subscribe ukore share ukore comment ugisangize n'abandi iyi chaîne iyi channel sibyo nawe utanga igitekerezo muri comment mugenzi wawe nawe akunganire ubajije mu kibazo buri wese yamusubiza kuko buri wese andizera neza ko abantu benshi bamaze kugira ubumenyi buhagije kuri uyu mushinga buriya uyu mushinga utandibuka za 2021 hari aba pioneers benshi b'abanyarwanda bari bamaze kugira muri mushinga kandi bafite ubumenyi butandukanye rero bashye bagerageza bafashe aba pioneers haba ku mbuga za WhatsApp haba kuri channel gutya ubajije mu kibazo wamusubiza nabwo si ngombwa ko ari ngiwe waza nkamusubiza nawe wagikurikiye kandi wabonye icyo kibazo ushobora kumusubiza kuko tugenda tugira imirimo itandukanye akazi kenshi gashobora gutuma yenda se ntabasha ngo ntasoma comment mu gihe runaka ugasanga igihe yarakeneye igisubizo nta kibonye ne mwakajya mudufasha rero namwe warewe wabonye iyo comment ukabasha gusubiza mugenzi wacu ku kibazo yibaza cyangwa se afite ari nabwo nshimira abantu baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baba I Burayi ibiganiro byacu kuri ibi abatakunda gukurikira ibiganiro byanyuze kuri WhatsApp yuko nyine ibyifuzo byanyu twagerageje kubisubiza tugerageza ama audio tukayatanga kuri WhatsApp tukonya tukabanyuriza hano ibyo biganiro tukabinyuza hano kuri iyi channel yacu ngira ngo Emmanuel tuya tuganira n'abandi uri bo mu Bushinwa nawe murabona ko muri iyi minsi agenda duha amakuru meza ashimishije adusangiza ibiri iwabo mu Bushinwa uko bimeze uko bihagaze ndizera neza ko rero biriya birushaho gutera akanyamuneza buri wese iyo abonye cyangwa se yumvise amakuru ari ahandi nko mu Bushinwa mu bihugu bikomeye nka biriya ngira ngo n'abantu basobanukiwe ikoranabuhanga n'abantu basobanukiwe cryptocurrency n'abantu bazaho bava naho bajya ndizera neza ko batubera urugero rwiza rwo kumenya ibyo turimo n'icyo tugomba gukora rero muri make ndabashimiye kuri ishene yacu twige isi TV mugire ibihe byiza n'umunsi mukuru mwiza muzazukane na Yesu Kristu mubitameze neza munoneho muzazuke mwererana ngira ngo buriya mu buzima tubamo turacumura dukora amakosa ariko kubemera uriya muzuko ndizera neza ko ari umuzuko wo gucya kuri buri wese ku mutima ya mugire rero ibihe byiza nahuta ego bakoze ku hano natwe muri iki kiganiro ndetse n'abazagikurikira n'abazakireba imigisha myinshi kuri bo kandi natwe turabakunda ciao ciao